Imana ishimwe cyane. Turabashuje mwese aho Imana akomeze kubana namwe ndetse n'abadukurikiranye mwese aho muherereye muhabwa umugisha n'Imana. Mfite kwizera ko hari ikintu Imana igiye gukora ku buzima bwawe, mfite kwizera ko hari byinshi Imana igiye guhindura ku buzima bwawe. N'Imana ishoboye byose, haleluya. Ibyo udashoboye Yesu arabishoboye. Rero habwa umugisha n'Imana wowe udukurikiranye aho uri hose, waba uri mu gihugu cyacu dukurikiranye online, birashoboka ko waba uri ku mugabane w'Uburayi, birashoboka ko waba uri mu bihugu bitandukanye, ariko ndakwifuriza umugisha w'Imana. Dufite inshuti zacu nyinshi cyane ziba zidukurikiranye online. Mwese muhabwe umugisha n'Imana. Abantu bari muri Canada muhabwe umugisha n'Imana, turabegereje mu izina rya Yesu Kristo. Ndetse aho uri hose, nawe aho uri hose, waba udukurikiranye uri mu rugo rwawe, waba udukurikiranye uri ku mbuga nkoranyambaga, uhabwe umugisha n'Imana mu izina rya Yesu Kristo. Rero turabegereje muri aka kanya, nagira ngo tubaze dusenge kugira ngo twinjire mu ijambo ry'Imana mu izina rya Yesu Kristo. Kadusenge Imana, haguruka twese dusenge kugira ngo twumve icyo Imana igiye kuvugana natwe. Bana mu izina rya Yesu, turagushimye kuri Imana ifite imbaraga, turagushimye kuri Imana yo kwizerwa, turagushimye kuri Imana idahinduka mu izina rya Yesu Kristo. Bana natwe muri aka kanya, imbaraga zawe ziganze, wigaragaze kuri Imana, tesha agaciro bitavuga Imana, uhagarike buri mbaraga zose z'umwijima, ufate mbere ibyishira hejuru katika jina la Yesu kuza bw'abana bawe. Reka iri jambo ribohore benshi, reka iri jambo rirengere benshi, reka iri jambo rikize benshi kubw'ineza yawe. Turagushimye Mwami, nemera Freda kubikoze mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Nagira ngo dusome ijambo ry'Imana, dusome ijambo ry'Imana. Dusome igitabo cya Matayo. Turasoma Matayo ibice 6 ndetse dusome n'umurongo wa 16. Turasoma Matayo ibice 6, Matayo ibice 6, turasoma n'umurongo wa 16. Dusome mu izina rya Yesu Kristo, twumve ikibariye kuvuga. Ndagira ngo duhaguruke tujye dusoma ijambo ry'Imana duhagaze. Haguruka tubashe gusoma ijambo ry'Imana mu izina rya Yesu Kristo. Imana ishimwe cyane rero ko Imana idufiteho imbaraga. Imana ishimwe ko Imana ishaka guhindura byinshi ku buzima bwawe. Some izina rya Yesu. Matayo ibice 6 umurongo wa 16 turaza kugeza n'umurongo wa 18. Kadusome rero tubashe kumva ubutumwa bwiza. Haravuze ngo, kandi nimwiyiriza ubusa nimukabe nk'indyarya zigaragaza umubabaro, kuko bagaragaza umubabaro kugira ngo abantu babarebe ko biyirije ubusa. Ndababwira ukuri yuko bamaze kugororerwa ingororano zabo. Ariko weho niwiyiriza ubusa, wisige amavuta mu mutwe, wiyuhagire mu maso, kugira ngo abantu batamenya ko wiyirije ubusa. Keretse so wo mu ijuru uri ahiherereye, kandi so ureba ibyiherereye aza kugororera. Twakira ijambo ry'Imana. Twongera dusome igitabo cy'umukozi w'Imana Esiteri. Igitabo cy'umukozi w'Imana Esiteri, turasoma ibice 4 umurongo wa 15. Esiteri ibice 4 umurongo wa 15. Dusome mu izina rya Yesu Kristo. Dusome tubashe kumva ijambo ry'Imana. Esiteri ibice 4 umurongo wa 15. Haravuze ngo, nuko Esiteri atuma kuri Morodekayi aramusubiza ati, genda uteranye Abayuda bari Shushani bose biyiriza ubusa munsabire, mumare iminsi 3 ku manywa na nijoro, mutagira icyo mujya cyangwa munywa. Nanjye n'abaja banjye tuzabigenza dutyo. Kadusubiremo. Nuko Esiteri atuma kuri Morodekayi aramusubiza ati, genda uteranye Abayuda bari Shushani bose mwiyirize ubusa munsabire, mumare iminsi 3 ku manywa na nijoro, mutagira icyo mufata, mutajya cyangwa se mutanywa. Imana iguhe umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Nagira ngo twige ku ijambo ry'Imana ku musoro n'umunsi w'umugisha. Nagira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana, tuganire ku buryo bwo kwiyiriza, tuganire ku nsanganyamatsiko kivuga ngo uburyo bwo kwiyiriza cyangwa se amabanga yo kwiyiriza.
abantu benshi ntibazi akamaro ko kwiyiriza cyangwa se ntibazi kwiyiriza ni iki. Nibyo ngira ngo tuganire ku munsi wa none, nawe umurikiranye aho uri, turushaho kumenya ese kwiyiriza ni gute, z'umuntu yiyiriza ati. Kuko abantu benshi ntibabizi, ariko nagira ngo uyu munsi wa none tuganire kuri iryo jambo rivuga ngo amabanga yo kwiyiriza. Umuntu yiyiriza gute? Umuntu yabasha kwiyiriza gute? Imana ishimwe cyane. Turaza kuganira ku bintu bigera mu 10 bitwereka uburyo bwo kwiyiriza, amabanga yo kwiyiriza, uburyo bwo kwiyiriza. Turarushaho kumenya ukuri kw'ijambo ry'Imana. Yesu yaravuze ngo bamenye ukuri niko kuzabatura. Haleluya. Ubundi kwiyiriza, ubundi ikintu cyitwa kwiyiriza, narangira ku kintu cya mbere cyo kwiyiriza. Ubundi kwiyiriza bisobanura gusabana n'Imana. Kwiyiriza umuntu abagiye gusabana n'Imana, cyangwa icya kabiri abagiye kuganira n'Imana. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Kwiyiriza nuba ngo ubufasha umwanya wo kugira ngo wongere usabane n'Imana, kuko ubasigiye wenda hari ibintu byagutarukije n'ubwiza bw'Imana. Rero mu kwiyiriza uba ugiye gusabana n'Imana, icya kabiri uba ugiye no kuganira nayo. Imana ishimwe cyane. Kandi mu gusabana n'Imana ni Imana iduhishurira, ni Imana ivugana natwe, ni Imana ikora ibintu bitangaza, ni Imana itubohora, ni Imana idukora deliverance, niho twakira kubohoka, niho twakira gukira. Rero mu kwiyiriza harimo imbaraga zidasanzwe, harimo agaciro kadasanzwe, ariko abantu benshi ntibasi uburyo bwo kwiyiriza, babikora nabi. Ndagira ngo umunsi wa none twongere twige kwiyiriza nyako. Haleluya. Tuzabura baricoro mu izina rya Yesu Kristo. Nawe ahuri urimo urakurikirana, ndagira ngo urusheho kongera kumenya kwiyiriza. Birashoboka ko wabikoraga nabi, birashoboka ko wakoraga ibiki, birashoboka ko wabikoraga neza, ariko iri jambo tugiye kwiga rirahindura byinshi ku buzima bwawe mu izina rya Yesu Kristo. Ikintu cya mbere rero, uburyo bwo kwiyiriza, ikintu cya mbere tuba dusabwa, kiravuga ngo guterekana ko wiyirije ubusa. Ijambo dusomye muri Matayo ibice 6:16, Yesu yaraje yigisha abantu uburyo bwo kwiyiriza ubusa. Nimwiyiriza ubusa, nimukamere nk'indyanya, nimukabigaragaze, nimukabivuge, nimukabyerekane, ntukagenda ubiririmba, ahubwo niwerekane, wihishe, wisiga amavuta mu mutwe, wambare neza, imiwa ye kumba, wisiga utuvuta, imbaraga songere siyongere, wikwerekana ko uri mu masengesho. Imana idufashe cyane. Ikintu cya mbere ndabona guterekana ko wiyirije ubusa. Ariko abantu benshi iyo ari mu masengesho yirirwa bivuga, yirirwa biririmba, yewe n'utarayakora abwira abantu ati kiriya cyumweru sinzaboneka, zaba ndi mu masengesho, zaba ndi mu yitaka, zaba ndi mu yangaye. Ntugaragaje kwiyiriza rero, agenda yerekana ko nta mbaraga afite. Wamaze ati se mwene data ko muri akisire ati amasengesho yarimo, wamaze kuyica kare. Ibyo si byo kwiyiriza. Kwiyiriza ubuze ikintu cya mbere ni uguterekana ko uri mu masengesho. Niyo mpamvu Yesu rero aje ku Bisirayeli yasanze bakora amasengesho atabaho, bakora amasengesho babyerekana, babivuga, babiririmba. Aravuga ati reka nimukabe nk'indyanya. Indyanya niyirirwa ivuga ko iri mu masengesho. Niba ukoze amasengesho wumurikiranye nawe uri hano, wikwerekana ko uri mu masengesho, bimerwe na Data wo mu ijuru. Ijambo ryavuze ngo kandi so mu ijuru ubasha kureba ahiherereye azakugororera. Amabanga yo kwiyiriza ubusa. Niyo mpamvu kuko Satani we azi agaciro ko kwiyiriza ubusa. Niyo mpamvu wowe iyo utangiye kubiririmba, we ahagurutse ibitero byo kuzimu bizarwanya ya masengesho wateguye. Ugasanga wapaze gusenga, ariko ugasanga muri kwa gupfa gusenga, ugasanga amasengesho urayishe, ugasanga ubyukanye inzara, ugasanga nimugoroba yavuyemo, ugasanga saa sita yavuyemo. Kubera iki? Warabivuze, ni wabigize ibanga, kugira ngo iyo bigize ibanga ubwira Imana ngo imbaraga zo kuziyiriza ubusa. Ikintu cya mbere wifuriza wowe nukora amasengesho, ntukerekane, ntukabivuge, gira ibanga n'Imana yawe, Imana ibashe kugirira neza. Sinirengagije ko ushobora kubwira umugabo cyangwa umuntu
umudamu wawe, sinirengagije ko ushobora kubwira abo mubana mu rugo ko byo birashoboka, wababwira ati ngiye gufata ibyo byo gusenga, ariko wigenda ubivuga ahantu hose. Yesu rero aje asanga abantu biyiriza ibitari byo, arangije atwigisha gusenga. Nimukabe nk'iryaye, nimukishushanye, nimukabiririmbe, nimukabivuge. Cyo bita kwiyiriza ubusa. Ikintu cya mbere ni uguterekana ko uri mu masengesho. Icya kabiri dukwiriye gukora nk'umukristo, kwatura ibyaha. Gusenga k'umunyabyaha ni ikizira mu maso y'Uwiteka. Niba ushaka kugera kuri byinshi, niba wateguye amasengesho, banza uteganye ko ugomba no kwatura ibyaha byawe. Yakobo 5:16 haba ngo mwaturane ibyaha byanyu kugira ngo mukizwe. Iyo wamaze kwatura urakizwa, iyo wamaze kwatura urababarirwa, iyo wamaze kwatura urasenga Imana ikakumva. Ariko gusenga k'umunyabyaha ni ikizira mu maso y'Uwiteka. Dufite abantu benshi bakunda gusenga batatuye, niyo mpamvu mudasubizwa. Niyo mpamvu ukora amasengesho ukabona uyavuyemo n'ubundi uracyari wawe, nta mbaraga wakuyemo, nta munezero wakuyemo, nta byiringiro wakuyemo. Kubera iki? Wayakoze utabaje kwatura. Mwaturana ibyaha byanyu. Ikintu cya kabiri ni ukwatura ibyaha. Amabanga yo kwiyiriza uburyo, yo kwiyiriza ubusa. Akamaro ko kwiyiriza ubusa. Abantu benshi biyiriza ubusa ariko badakoze ibyo bintu. Cya kabiri ni ukwatura ibyaha. Icya gatatu kubabarira. Imana ishimwe cyane. Icya gatatu ni ukubabarira. Dufite abantu benshi b'abakristo, ugasanga umukristo arasenga, araririmba, arabwiriza, akora n'indi mirimo itandukanye, ariko muri ngo niyababarira. Ntabwo uri umukristo. Niyo wasenga amasengesho y'iminsi 100 udafite kwa mutima wawe, ntabwo Imana izakumva. Niba wapanze kubanza gusenga, banza uteganye kubabarira abantu bose. Ijambo ritubwira muri Matayo 6:14 haba ngo nimutababarira, na so wo mu ijuru nasa bababarira. Kubera icyo udashaka kubabarira ariko urugero ruto, ese Imana irebye ibyaha ukora yo yakubabarira? Imana irebye ibyaha dukora yatubabarira? Turo kubw'ubuntu bw'Imana. None kubera icyo udashaka kubabarira? Ariko ijambo yavuze ngo nimutababarira, na so wo mu ijuru. Ugasanga umuntu mu by'ukuri ibindi byose yabikiranutseho, ariko umudayimoni wo kutabarira, umudayimoni w'inzika, umudayimoni wa kamere, uwo barabana. Niyo wakwiriza inshuro zingahe ntushobora gutabara. Niyo mpamvu abantu benshi basenga ariko ukabona nibatabara. Kubera iki? Banze kubabarira. Umukristo yawe nubabarira, Imana igushoboza kandi ikugire neza, iguhe kubabarira. Barakubabaje kuko nibyo baragukomerekeje, ariko babarire. Kujambo yavuze ngo nutabara, na so mu ijuru ntabwo azakubabarira. Babarira mu izina rya Yesu Kristo. Icya kane kwihanira kureka. Ufite umukristo ntugerageze kwihana, yihana ari mu masengesho ariko yayasoze akongera akabisubiramo, yirinda ari mu masengesho ariko yabivamo akongera akabisubiramo. Kwihanira kureka nicyo kintu cya kane. Ukabwira Imana ngo ndaje, ndatuye, ndi umunyantege nke, ariko ndashaka kwihanira kureka. Yakobo 4:7 umurongo no kugera ku murongo w'8 haba ngo nimunyegera nanjye nzabegera, nimurwanya Satani nanjye nzabarwanya. So uzihanira kureka gute? Ni ukuzegera Imana ugasaba imbaraga zo kwihanira kureka. Twe kuba nk'indyarya, uriyiriza ariko niwihanira kureka. Niyo mpamvu kubera ko wakoze wiyirisha ufite ibyaha, ni hamwe uzasoreza mu byaha. Ukabona umuntu ari muyitana ariko ayashoje, kuri uwo munsi ayasoje asambana, anywa inzoga, ajya mu bapfumu, abeshya. Ukibaza iyo minsi 3 yaramaze 2 ipfuye iki? Kubera iki? Niyihaniye kureka. Imana iguha imbaraga zo kwihanira kureka mu izina rya Yesu Kristo. Icya gatanu kugira intego yo kwiyiriza ubusa. Abantu benshi biyiriza ubusa badafite intego.
niba uteganyije kwiyiriza ubusa gira intego runaka, icara wandika ibintu uzasaba Imana, andika timetable y'ibintu uzasaba Imana, afata urupapuro utegure, kuko niwe yiriza ubusa udafite intego ni hamwe uzasenga ubisubiramo. Kandi Imana itubuza gusenga dusubira mu bintu nka iyo tubwira itumva. Ariko iyo umuntu atateguye ibintu byo kwiriza ubusa, hari n'uwiriza ubusa namenye icyo ari yirije ubusa, agatangira kuwambira ariko ikintu cy'Imana n'icyo kwibaza n'icyo ukenewe. Banza utegura ibintu ugiye gusaba. Yewe bavuga Daniel ajya kwiriza ubusa, we yaravuze ati Imana ngiye kwiriza ubusa ku musozi, nzahava ari uko ushubije. Yari afite intego, yari amaze gutegura umwanya wo gusenga. Gusenga si ugupfa gusenga, ni ibintu bibaza gutegurwa. Arasenga ku munsi wa mbere biranga, arasenga ku munsi wa kabiri biranga, yazitaza nge niyemeje ko nzahava Imana ishubije. Kubera iki? Yabanje gutegura icyo bita kwiyiriza ubusa. Ubanza utegure kwiyiriza ubusa. Oh haleluya, ubanza utegure uburyo bwo kwiyiriza ubusa. Cya gatanu, kugira intego mu kwiyiriza ubusa. Kuko iyo udafite intego, umva ikintu cyawe iyo udafite intego kizaranga umuntu udafite intego kwiyiriza ubusa n'ubuhe. Niyo uzatangira kwiyiriza ubusa, bwagera ku munsi wa mbere, wenda ni urugero ni iminsi 2, bwagera ku munsi wa mbere, bwagera ku munsi nimujoro cyangwa ku wa kabiri, ukumva ijwi rirakubwiye ngo ariko igihe wasengeye ubundi wigeze usubizwa. None wa wundi udafite intego, wa wundi wirije adafite intego, azatangira yikirize ryaje ati n'ubundi nanjye igihe nasengeye ibyavuyemo. Dayimoni atese ni wagiye kanyarira, none se yaragushubije ati oya. Ni wagiye muri Israel ati cyane, none se warashubije ati oya. Ni watanze ibitambo se warashubije ati oya. Ni bagusengeye se waratawe se ati oya. Nawe ugatangira dayimoni kakubwiriza ukayikiriza. Kubera iki wayikirije? Bigasoza wacitse intege. Kubera iki? Ni wateguye uburyo bwo kwiyiriza ubusa. Tugira gucya mu izina rya Yesu Kristo. Ndagira ngo mu kwiyiriza ubusa kibazo utegure ugira intego mu kwiyiriza ubusa. Imana ishimwe cyane. Icya gatandatu, Imana ishimwe cyane. Icya gatandatu cyangwa gusaba neza. Saba neza. Icya gatatu ni gusaba neza. Dufite abantu benshi basaba nabi. Neza shimwe cyane. Waruzi kwisabye nabi Imana itagusubiza. Gusaba neza. Muri kwa gupanga kwiyiriza ubusa, teganya ibyo uzasaba kandi bifite agaciro, bizagira agaciro ubuzima bwawe, bizagira agaciro famiye yawe, bizagira agaciro inshuti zawe. Saba neza, wisaba nk'umuntu udafite ubwenge, cyangwa wisaba nk'Imana idafite ibintu. Saba neza. Niyo mpamvu Yesu yaraje asanga barasaba nabi, aravuga ati rero ko musaba nabi mujye muvuga ati data wa twese uri mu ijuru, ubwami bwawe bugire iki buze. Kubera iki? Yasanze abantu badasaba neza. Ni gute wenda urugero rutoya, ni gute umuntu ashobora urugero, ashobora kuza agasaba Imana ati urugero ndashaka 1 miliyoni yo gucuruza. Iyo 1 miliyoni uzacuruza iki? Iterambere aho isi rigeze, turashaka kwaguka, Imana irashaka ko yakukura umuntu ukomeye umucuruzi udasanzwe. None urasaba 1 miliyoni, ubwo iyo 1 miliyoni urasaba uzishuramo inzu, uzurira indege ujye kurangura mu Bushinwa. Gusaba neza. Saba ikintu kigaragara, saba ikintu gifatika, saba umugisha ufatika. Gusaba neza, wisaba nabi. Saba akazi keza, n'Imana itanga akazi. Ari ugasanga umuntu arasaba akazi ati Imana, ugasanga urafasha abasengesha iminsi 3 avuga ngo Mana akariko kose nzagakora. Ariko narubiye umuntu kumara iminsi ngayirije ari mu cyifuzo ngo akariko kose ntabwo Imana, none se ntabwo Imana yakaguha. N'abakora ibibi n'akazi. Gusaba neza, menya ibyo usaba. Umugabo umwe, urugero umugabo umwe, umugabo yigeze gusenga asaba Imana inzu muri umujyi wa Kigali. Aravuga ati Imana iyo ari yo yose, aravuga ati Imana ndashaka icyumba kimwe gusa. We niko yasenze ati ndashaka icyumba kimwe. None baravuga ati ariko se kuri murasaba inzu y'icyumba kimwe, wasabye Imana afite ngo oya ngo ngewe ingirira imbabazi gusa, byitwa ko ufite n'inzu mu mujyi gusa, imi icyumba kimwe gusa. Uzi Imana yakoze? Yamuhaye ibyo yayisabye. Amaze kuyibona abura bashira intebe, abura aho ajyamisha abashitsi, atangira kuyoberwa, agaruka imbere y'Imana ati none bana ati wamizuni. Iravuga ati naguhaye icyo wasabye. Iyo wasabye nabi Imana iguha icyo wayisabye. Saba neza.
gerageza wige gusaba neza mu masengesho, ibyo ari byo byose iga gusaba neza mu izina rya Yesu Kristo. Tugeze ku cya karindwi. Cya karindwi cyangwa ngo kwiyiriza ubusa. Kwiyiriza ubusa nta kintu ufata. Ubundi ikintu cyo kwiyiriza ubusa, kwiyiriza ubusa ni nyako. Nabizi neza ko ari ukwiyiriza ubusa, ushobora kwiyiriza ubusa urimo kurya, yego ushobora kwiyiriza ubusa ukarangiza yanga, ariko kwiyiriza ubusa nyako, ukuri kwa nyako kwiyiriza ubusa. Kwiyiriza ubusa ni ukwiyiriza ubusa nta kintu na kimwe ufata. Rero hari ibintu byatwitirana n'abakristo ngo ni mu masengesho. Unatangiye amasengesho saa 3 za mu gitondo arangije saa 11 za nimugoroba, ntabwo ari ukwiyiriza nyako. Ko ni ukwiriza ko abanyantege nkeya, no kwiriza ko abantu badafite gano. Kwiyiriza nyako, jambo dusime muri Esteri 15:16. Esteri aragenda atuma kuri Morodekayi, aramubwira ati mugende muteranye abayuda bose, mwiriza ubusa iminsi 3 mutajya mutanywa. Icyo bita kwiyiriza ubusa. Kwiyiriza ubusa ntibivuze kunywa amazi. Kwiyiriza ubusa ntibivuze gufata shokora. Kwiyiriza ubusa ntibivuze gufata ibikoma n'ibindi. Kwiyiriza ubusa nyako, kwiyiriza ubusa nta kintu na kimwe ufata. Dufite abakristo benshi bariyiriza ukabona ari amasengesho ariko afite bombo mu kanwa. Amasengesho ntabwo wiyirije ubusa. Niyo mpamvu abantu benshi ngo bazagira imbere y'Imana bakatemana twiyirije ubusa. Kubera iki utatumo yaterekana ni muvi imbere sinigeze kubona. Kubera iki yayakoze afite inzika, icyaka yakoze atababarira, cyangwa yakoze atatura, icyaka yakoze atiyanira kureka. Imana kwiyiriza ubusa nyako, n'ukwiyiriza ubusa nta kintu kimufata bitewe n'amasengesho wapanze. Yaba umunsi urugero niba utangiye kuwa mbere, kuwa mbere mu gitondo, amasengesho y'umunsi agomba kurangira kuwa kabiri mu gitondo. Mu gihe wakoze ibindi bitaragera kuwa kabiri wigeze wiyiriza. Icyo bita kwiyiriza nyako. Morodekayi rero we abwira abayuda ati dufate amasengesho y'iminsi 3, nta kintu dufata. Urayakora ugataha uyari. Niyo mpamvu tudasubizwa, niyo mpamvu tudatabarwa, suko tudasenga, ko guteka ni kwana rebe n'amatwerere tubikora nabi. Icyo bita kwiriza ubusa nyako, no kwiriza nta kintu ufata. Niba ufasha 3 uzatangira kwa mbere urangize kuwa 4 mu gitondo, nta kintu ufata. Ariko wowe uyatangiye ari n'ufata amazi agashiramo isukari akanywa. Isukari ni ibintu biri mu bintu byongera imbaraga. Wiyongeye imbaraga nushaka kujya uyari niwiyirije ubusa. Aricyo bita kwiriza ubusa. Erega ikintu tugomba kumenya, ushaka inka ajyama nkazo n'urugero. Ikindi, iyo umuntu afite ikibazo arasenga. Matayo 17:21. Abango nta kindi cyakura bene uwo mudayimoni niko ijambo rivuga. Muretse gusenga no kwiriza ubusa, utasenze utiyirije ubusa byanga byakura nta butabazi uzabona. Ariko niwemera ukiyambura agaciro, ukiyambura ibyo kurya, ukagira ibyo ureka, ukabana n'Imana, uzasenga ibidashoboka bizagira iki? Bizashoboka. Icyo bita gusenga wiyirije ubusa. Imana iguhe kwiyiriza ubusa nyako mu izina rya Yesu. Wisuzume, twese twisuzume. Ese usanze wariyirizaga ubusa? Niyo mpamvu uzasanga umuntu amaze imyaka 5 yiriza ko ntatabara. Kubera iki? Afite ibyaha. Mareka araza akamukonta agasanga arakujuje n'agaciro z'abanyabyaha. Ariko ndagusaba kwiyiriza ubusa nyako. Yesu ashimwe cyane. Kwiyiriza ubusa nyako rero ni ukwiyiriza nta mazi, nta bombo, nta biswi, ntacyo. Impamvu rero Satani kuko asa agaciro ko kwiyiriza ubusa, ikintu akora agerageza kwica amasengesho. Niyo mpamvu uzitegereze iyo wapanze gahunda yo gusenga, iyo wapanze ibihe byo gusenga, Satani akwereza imitego itandukanye. Nutarigeza kugerageza mwe masengesho arakugerageza. Nutarigeza ashaka kugurira azaguhamagara kure cyangwa gusohoka. Kubera iki? We aza agaciro kava mu kwegera Imana, azi imbaraga ziva mu gusenga. Iyo wasenze, haleluya, iyo wasenze ibintu byose birahinduka bikera. Iyo wasenze Imana igukuraho ibyaha. Iyo wasenze wakira imbabazi. Iyo wasenze wakira imbaraga z'umwuka we. Iyo mpamvu uzitegereza wapanze gusenga ubyuka n'inzara utigeze ubyukana nayo.
kubera iki? Satani azi ko nuramuka uyakoze urimo uramutwika, urimo uratwika abasimu n'abarozi, uratwika imbaraga z'abacwezi n'abarani, uratwika ibitavuga Imana. Kwiyiriza uhinduka umuriro. Haleluya. Bari gwe kwiyiriza ubusa ukwiriye. Imana ishimwe cyane. Cyamunane nuko kugira gahunda yo kwiyiriza ubusa. Abantu benshi biyiriza ubusa ariko badafite gahunda. Ese ashimwe cyane. Cyamunane no kugira gahunda. Gahunda niye nukumenya ngo ese wiyirije kuwa kangahe no kuwa kangahe. Imana ishimwe cyane. Kugira gahunda mu kwiyiriza ubusa. Uyitangira amasengesho saa moya ngo yarangize mu saa 9. Ntabwo wiyirije ubusa nshuti yawe. Niba nazamara nukazamura. Aya ni amasengesho y'abana, ni amasengesho abantu bagitangira kwiyiriza. Ariko umuntu ushaka kwiyiriza ubusa nta kintu na kimwe afata. Niba udashoboye gufata iminsi 2 fata umwe. Ntabwo umwe wapfa, fata umwe ariko na ukore wuzuye. Uzikibanira mukiba yerekanye abantu bakoze amasengesho y'ibiki ari benshi. Gasanga wakoze isengesho y'ibiki. Kora isengesho ryuzuye. Niba utabashije 3, niba utabashije 2, gerageza umunsi tangira mu gitondo. Kuwa mbere usozi kuwa kabiri uzabona ineza y'Imana. Kugira gahunda. Niba ari tariki ya mbere uyarangije ku itariki ya mbere, urumva umuntu afite gahunda no gutangira ku itariki ya mbere kugeza ku itariki ya kane. Kugira gahunda. Haleluya. Tumo turiga ku mabanga yo kwiriza ubusa. Ko wasanga witrajaga kwiriza ubusa bidakwiriye. Imana idufasha cyane kandi Imana itugire neza. Imana ishimwe cyane. Ukabona umuntu apanze gahunda yo kwiriza ubusa, aragiye yicaye ku bisorori, ariko Imana igibagira neza. Yicaye ku bisorori, tubare hari n'abarangiza saa 7 z'ijoro. Akemera najyame kugira ngo aze kuza kubiriya saa 7 z'ijoro. Akajya akarangiza akicara ku bisorori, areba saa 5 n'igice na 40. Niba warabikoza ako kantu niwigeze wiyiriza ubusa. Nokome nigeze wiyiriza ubusa. Akageremo na 50 ataho na 51 ata ubwo ibyo kurya bira abandi baburaye ngo kujya ngo aze kuza kurya. Ntabwo ibyo bisana ko wiyiriza ubusa. Kwiyiriza ubusa nuko bya bindi wagombaga kurya ujya kwifashisha abakene. Icyo bita kwiyiriza ubusa. Kugira gahunda ufite kongerera amakuru. Nakwifuriza kugira gahunda amasengesho yawe. Haleluya. Imana ishimwe cyane kandi Imana ikomeze kutugirira neza. Icya 9 ni icyitwa imirimo. Imirimo. Abantu benshi bazi ko gusenga ari ugusenga gusa. Ukiyiriza ukaba ahantu mu cyumba nami. Gusenga kutagira imirimo uba gupfa. Aho rero niho turi buze gutsindirwa twese. Imana ishimwe cyane. Ukabona umuntu gusenga cyangwa se kwiyiriza ni byiza, ariko niba wiyiriza udafite imirimo ntacyo ukoze. Niba wiyirije urugero, niba wiyirije urugero wenda ari Mr. usanga ukoresha 5,000 cyangwa se 3,200 muri amafaranga wakoresha mbere yuko wiyiriza. Reba umuntu w'umukene ugenda uyamuhe, uvuga ati Imana nari kuzakoresha muri amasengesho, none ngiye kwiyiriza nangarukuro 5,000. Ureba umuntu ngati Imana izabane nawe. Wakoze imirimo aho ni hamwe uziyiriza. Rero Imana igatebuka kuba yagutabara. Ubundi hari ibintu bitebutse Imana mu masengesho yo kwiriza. Icyambere ni imirimo. Gusura abarwayi. Birashobora kuba udafite amafaranga. Si ngombwa amafaranga. Y'ahantu hari ibitaro n'urugero, y'ahantu hari ibitaro wagerayo. Si ngombwa kujya no kubarwayi ngo bakoreho. Hagara mu bitaro we mu kigo hagareremo uzamura isenga umutima. Vuga ati Mwami Yesu, ubushobozi nari mfite bw'imirimo ni senga abarwayi bose barimo hano. Kire cyuko wakuze umuri. Surutishoboye umuganirize. Hari abantu bakeneye guhumurirwa, hari abantu bakeneye kumva ijwi ry'ihumure muri bo. Yabuze umuhumuriza musura ati humura Yesu aragukunda. Ntabwo wabura imirimo. Kwiyiriza kutagira imirimo kuba kugize wagupfa. Niba warasenze udafite imirimo reka da. Gusenga kwiyiriza kugira n'imirimo. Haleluya. Icya 10 ni ikintu cyitwa kwizera. Haleluya. Kwizera. Ibyo byose wamaze kubikora usoza ku ntwari yitwa kwizera. Ikintu cyitwa imirimo muraza kubisoma muri Yakobo. Imirimo muraza kubisoma muri Yakobo ibice 2 umurongo wa 14 kugeza kuri 20.
na gatandatu. Yakobo ibice 2 murongo wa 14 kugeza 20. Haba ngo gusenga kutagira imirimo kuba gupfuye. Bango Nahabu yari maraya. Nahabu yari maraya kuko yahishe baba, kuko yakoze umurimo byamuhanirijwe no kugira iki no gutabarwa. Imana ititaye ko yari indaya kubera iki yarakoze. Gusenga kutagira imirimo, kwizera kutagira imirimo, itatumizwa kwizera. Kwizera kutagira imirimo kuba gupfuye. Gusenga kutagira imirimo kuba gupfuye. Kwiriza kutagira imirimo kuba gupfuye. Haleluya. Ibyo bintu bari 10 niyo mabanga, nibwo buryo bwo kwiyiriza ubusa. Imana ishimwe cyane. Kwizera kurarema. Iyo umuntu afite kwizera ntakangwa n'ibyo abona. Iyo umuntu afite kwizera ntakangwa n'imyaka afite. Iyo umuntu afite kwizera ntakangwa n'ubuzima arimo. Iyo umuntu afite kwizera ntakangwa n'indwara. Iyo umuntu afite kwizera ntakangwa n'abavuga. Iyo umuntu afite kwizera ntakangwa n'ubushumeri. Iyo umuntu afite kwizera ntakangwa n'imbaraga z'ubwinshi bwa Satani. Iyo umuntu afite kwizera ntakangwa n'iki? Aravuga ngo yavuganye nanjye niyo kwizera kubikoreza izabikora. Kwiriza kutagira imirimo kwa gupfuye. Kwizera kutagira kwa gupfuye. Ndagusaba izo ndwara uko ari 10 gerageza uzishaka. Tangira wisuzume usengera Imana. Usanze wari wujuje ibisabwa byo kwiriza ubusa cyangwa wapfaga kwiriza ubusa gusa bisaba. Wajyaga mu cyumba ukerera ugasenga ariko nta mirimo ukoze. Haleluya. Kwizera kudafite imirimo ugasanga umuntu aragusa ngo nge ndizeye, nge oya nagupfa kwizera ariko ufite n'imirimo. Fata cyitwa gusenga uteranyeho imirimo, uteranyeho kwizera, bizabyara umugisha. Kandi usengera Imana iguha imbaraga zo kugira ngo umenye kwiyiriza ubusa. Kandi utangire ubikontoro ubikore neza. Imana izakugira neza. Imana izahindura amateka. Mu izina rya Yesu Kristo. Ndagira ngo uturishe umutima wawe aho uri tugusengera Imana. Imana ihindura amateka. Wapfukama, wazamura ibiganza, wizere icyo mwifuriza nuko wamenya kwiyiriza ubusa. Utanzabigisha ku kamaro ko gusenga. Imbaraga ziva mu gusenga. Ese burya gusenga bifite umumaro. Gusenga bifite umumaro burya. Ariko aho uri izera Imana igwize ndwara uko ari 10. Imana igufasha kandi kugirire neza. Mana mu izina rya Yesu. Uri Imana ihambaye kandi uri Imana wo kwizerwa. Sengeye buri wese ukurikiranyira ijambo ry'Imana. Hari wasanze atarigeze yiriza ubusa. Imbaraga zo kwiriza ubusa. Hari wasanze yari afitemo bikeya. Mana ongera umwuzurize. Hari wasanze nta kimwe yigeze akora. Muye gusenga na pile foreda kugira ngo izina gerishwe hejuru. Uko aciye bugufi, wazamuye ibiganza, uko yakwizeye, uko Abayuda biyirisha ubusa baratabarwa. Estera mu mwamikazi, Moridekayi mu mwami, byavuye mu kwiyiriza ubusa. Bafashe iminsi 3 batajya batanywa. Icyo bita gusenga. Sabiye buri wese na pile foreda imbaraga zo gusenga. Abagabo baye gusenga kuzuye, abamama baye gusenga kuzuye, abakobwa n'abasore baye gusenga nyako kugira ngo tubashe kurwana n'umwanzi Satani. Jambo ryaramwe ngo basha gukora cyane biruta. Abefeso 6:10 aravuga ngo kandi mukomere ibisigaye mukomere mu mwami Imana, ngo kandi mutware intwaro zose z'umwuka. Izo ntwaro zose uko ari z'umwuka ndazibaturaho nibazakire mu izina rya Yesu Kristo. Nagushimye Mana kubagiriye neza. Nudukurikiranye aho hariho hose Mana. Muhimbaraga zo kwiyiriza ubusa. Buri gihugu cyose ahagaze marimo muhimbaraga zo kwiyiriza ubusa. Mugirire neza ari wo kwiyiriza byananiye akavuga ati sinabishobora, ariko tanga imbaraga zo kwiyiriza ubusa. Paul aravuze ngo dushozwa na Kristo duha imbaraga. Baha imbaraga zo kwiyiriza ubusa. Ngo mu kwiyiriza ubusa harimo gusabana nawe. Mu kwiriza ubusa duhishirwa amabanga. Mu kwiriza ubusa tuganirana. Mu kwiriza ubusa hari imigozi, hari iminyururu, hari imbaraga dutwika mu kwiriza ubusa. Le beneforeda tanga kwiriza ubusa Mana. Ndagushimye kubagiriye neza kandi ubatabaye. Icyoro kibi cyawe ni mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Imana ibahe umugisha mwese aho mwari muri mudukurikiranye. Mwabwe umugisha n'Imana. Ndakwifuriza kwiriza ubusa nyako. Imana igufashe, Imana ikugire neza. Nawe wari uri kumwe natwe aho rwose wakire kumenya kwiriza ubusa. Habwa umugisha n'Imana. Imana ibahe umugisha.
shalom shalom.